Mana yanjye! Pisine Icyo nzi- ebyiri. Icyo nzi cyo, ngewe iriya nzu igisohoka, icyo nzi cyo, ubu hari umuntu wenda nko kwiyahura, ibiro biri buhite bishira noneho. Cyakoze sha we, ariko nimumugirira ishyari Jolly, dore aba nawe Oya. yarakoze. Wowe ni umuntu umwe uvuga. Oya, nanga amagambo yawe, nanga amagambo yawe. Za King yanze kumusubiza, King biba biri kumbabaza. Ubu nyuma y'iriya nzu wiyumvisha ute? Ariko Brian, ninde wabikubwiye ibyo bya King? Wiyumvisha ute? Ha, ibyo aya magambo uvuze muyakotinga ahantu, ntabwo reka ibyo byo mube mubishyire ku ruhande. Mbega inzu nziza we! Ko Brian wavamo injajwa, ndakureba mu buto bwawe, mu Kuva bukuru we, buzaba ariko Tesha, uramamaye. ngiye kureka nkubwize ukuri, kuva nabaho nakitwa Brian, nibwo bwa mbere Oya, ngiye cyakoze iriya nzu ni kujajwa. nziza nanone da. Nibwo bwa mbere ngiye kubera injajwa umuntu. Nese ntabwo ushobora muri DM za ntabwo ushobora King, King yanze kwihangana. kumusubiza nyuma yo kubona iriya. Njyewe reka mbabwize ukuri, tujye twemera, kandi buriya niba umuntu akwemeje ujye Ujye wemera. wemera. Mutesi Jolly niwe Ufite queen. inzu nziza pe. Niwe queen, apana biriya byanyu muza mwiyandikishwa muri anonymous, ubyiyandikira n'ubu fake account ngo wujuje inzu kwande mu kihe gihugu? Sorry, mbega inzu nziza we! Ushinyigira chérie, unkoraho. Rero mw'abantu mwe, ngewe Tesha reka mbe mbaregera Tesha. Tesha ari mu bantu batuma, ariko ubu ngubu ubwo byazajya mbabarira, nzajya Buriya hari ikintu uzi kibaho. Ngewe mu bantu bose nzi twamenyanye, harimo umuntu ugiye kuntera courage yo kuzajya mpora nza mu kazi buri munsi, buri munsi gukora ikiganiro. Anyway, nari ngiye ntababwiye, tugiye gukora filime. Tugiye gusohora. Tugiye gusohora filime irimo ngewe na Tesha n'abandi bantu bagiye batandukanye. Akumana wambabariye ukazampindurira akazi koko, wenda nkikirira amafilime, nkazajya mbona wenda nk'amafaranga mbona mu kazi, umuntu akazareka kwirirwa ahanganye n'abantu b'iyiduniya. Ariko se kuri umu DJ? Ndi umu DJ. Kandi urimo byibuze uri umwe mu bakobwa b'aba DJ beza, uri guhangana nande ko niba ucuranga neza Erega ko ikibazo abakire njye hari ibyo bazagutumira? ntafite ntanga. Urabifite, urabyicariye, ahubwo ubwo Ikibazo- ntibibishye kubi. Wagiye se ukanywa za bwombo nk'abandi bana, nawe ukabobera? We, Umurundi acaho, Umunyarwanda acaho, Ariko buriya mu bosi wa radiyo ncishaho, ariko bro. Buriya Akantu Shawe nanjye- mba nagerageje ko amarangamutima yateje wenda nko kwiyahura, ariko ntari ibiti uzasubira. Yambabazi iyo mbonye murimo murafata ikintu twavuze mukajya kucyomekaho undi muntu. Ese kuki mwomekeranya? Ikindi kandi reka mbabwize kandi ni ukuri. mwebwe muza muri kanseri. Njyewe njya mbona noneho mushaka no gushaka kunyinjiza amatiku, ngo Brian, ngo niba ugiranye ikibazo n'umuntu, ngo si ngombwa gushyira ibyo hanze. Ngenda njya gushyira ibyo bintu by'umuntu hanze, igihe cyako kiba kizagera bikijyana ntabijyana. Nawe erega ntiyabura ibyawe ashyira hanze. Njye ni ngombwa ngo We nshyire si umuntu inshuti hanze? yawe. Buriya se ari mu nzura n'ubundi ko aba ari Ariko hanze. Buriya, ariko buriya rekera buriya. Baramutaye. Ngaha turekere, Ntabwo nongera. tujye tuvuge icyatuzanye, si byo? Birarangiye, yego, tugiye kuvuga ku